nakiye narakwiyeretse na mbere kirimo aho anyuze ushaka kwigendera wahasize ibikomere byinshi cyane nabuze umuganga wahamvura hari asoretse umutima wawe uwo nahoraga nitingenzi Nibukanya busanyi gusaba ibyishimo byinshi byari hagataho ngera nkiyibutsa kigeri wanjye udukino twacu nk'abana bato none nibyo byavuye mu mubabaro wanyerekaga uruhande rwiza gusa nyamara ntawe utwite inzu ngo ahishe umwotsi Kino kijya kimbabaza nko kumva onyuze bose bavuga ngo dore umugabo wa mugore wanyuza ayikoreye imyenda ye nuko mbikubwira ukagira ngo ndakwanza kenshi wawifatiye amazi kandi ubwo beba bayiriwe imuhira hera ku mugongo mu mwaka ushize akoragwira rwose ishavu ryanjye nuko utaribona nawe ubundi narashavuye Chakwereka mu mutima wanjye n'amarira menshi y'agahinda kawe iyo ndebye ukuntu bebe igira arira agira ateze mama arihe nanjye nakwibaza ko wananiye mvi n'imbinyeguye mu mutima Ndimwe wanjye gukunda gukunda nukamwe mukire ndabigusabye mujye mugina mamungu rugo rwanyu mwabana banyu burere bwiza nibo duteze uru Rwanda rw'ejo byose tuyikesha mwebwe mutubyara bityo maze mubyarira igihugu uwari wanjye yarananiye